Yes, nitwa Faustino Simbigarukaho nkabangarutse muri Simbigarukaho live kabisa ahangaha ni kwishisho TV udukurikira kuri Star Times binyuze kuri Star Times kabisa bwira mugenzi wawe uti kuri Star Times igushira kuri chaine y'ijana n'icyenda ubuzaho ku ijana n'icyenda shyira kuri 220 220 bijyanye nyine na decoderi ukoresha kabisa. Tukaba rero twinjiye muri Simbigaruka live umeze neza cyane mumeze mutese mumerewe neza fite icyo bita mixed feeling cyangwa se sinishimye sinababaye ariko weekend igiye yangendekeye neza nararyohewe n'umupira nabonye iyi weekend kweri twa dukeneye imikino nkiriye nubwo nifuzaga kubona derby APR na Rayon nkaba narayibonye bijyanye nuko Rayon Sport na Police umukino warangiye ariko mu magambo make jewe weekend yarandyoheye pe matches zari ziri kuri Pele Stadium matches z'igikombe cy'Afrika gutangaza kwa KNC Simbigaruka live uyu munsi turagana ku bintu bibiri turagana kuri Murera ariko na gasogi ndayivugaho nababwiye ko muri Simbigaruka live mvuga za nkuru ziremere ariko nkatanga ibitekerezo ndagire ewanu fit ubutumwa ngenera KNC ndabumuha butari ubwo gusigiriza butari ubwo kuvuga neza oya bwa gutya nkuko na watanga ubutumwa uyu ni umupiri wa winjiyemo barakotsa rwose na biri yavuga ati balance sengura iyo uri mu mupira baragusesengura Jose Mourinho yaravuze ati umupira wa maguru n'umuntu utariza agira icyo uvugaho upfa kuba wa winjiyemo ko na maranga mutima abantu bara ewan byo kuvuga ngo inkende ngo zigusiga imirizo cyane rwose muri uyu mupira inkota y'ubugi bihari cyane KNC rero nawe ndaje mu butumwa kandi since gusikipe niye so weekend rero byari sawa cyane apere na Musanze subu ndagira icyo nyivugaho apere na Musanze nayo yari match yandyoheye ariko abasifuzi bari bakoze ibara kuba Fire batacekinze burya nikosa kujya muri match utarebye se fire iri tayari Musanze atsinze igitego byari bibaye nyabuneka ferwa fadore nibikeni savuga mukemura ibyo bibazo ikipe zige zijya ku kibuga umuntu atahe yemye turi nyine nibyo bituma bamwe na Musanze yari yitahi ariko mu magambo make Musanze na Peri byari 50 kuri 50 tureba match ryoshye Rayon Sport ni ikipe ya Police match nziza cyane kabisa ama taktike kubatoza bombi ariko murabiza hangaha mba mvuga kuri Murera mvuga iki ndeke iki ko bikomeye cyane kuri Murera rero iyi weekend na chitsi nege narinzi ko nyibona finali iri kumwe na APR muriro waka ibintu ari uburyo abare yondagira ngo ewana mubanze mumbwire mbere yo kuvuga ibindi byari byo byose umuntu bita tuyisenga risene umuntu bita charesi bare nawe nziranye nawe nawe nganira nawe ariko kuri calibre equipe ya Rayon Sport iriho abo bakinnyi babiri ntabwo wemere kwambara umwambaro wa Rayon Sport cyangwa kubanza mu kibuga cy'itimu yitwa Rayon Sport mubanze mumbwire ndabesha cyangwa ndabesha icyo mu kimbwire nyene yego cyangwa oya tuyisenga risene no mukinyo kubanza mu kibuga cya Rayon Sport uyu mutoza nawe yego aracyari kare ariko se ibintu mu kibuga n'umufana wese abona atari sene yananiwe ruvumbu muri match yaragiraga cyo buri munota abwira umutoza ati bimeze biti ubu sinakora ikosa ngo ngereranye umwana bita Pascal na Risene nashyiramo Pascal pe Charles Bari muganda wange tipe yaragerageje season itaha Rayon Sport ikeneye gukora kano mubanze mumbwire icyo kintu Arisene ni umukinnyi wo kubanzamo kuri iyi timu y'ubururu n'umwe y'abafana benshi ugakina na maranga mutima centre umuntu arazitera iyo bigwa ngaho Charles Bari aba bakinnyi no gufunga baro fonda utuntu twibanze do base tw'umupira natwo rwose abo bakinnyi babiri mbanje
kwisegura rwose namwe mumbwire ndavugisha ukuri ndabeshye tuyisenga risene Charles Bare noneho ugafata Baruka muha penalty mana yanjye we ubwo wambwira uti penalty regasi mbigara ko buryo habamo namahirwe muri penalty abamo amahirwe ariko abamo nubuhanga bwuyitera cyangwa se umuzamu yifata umukinnyi cyambere niba atakinnye match nziza sinzi impamvu yo kumuha penalty mu mutwe biba ewa biba byananiranye mu mutwe biba byanze umuntu kumuha penalty abafana bamushidikanyaho sinzi niba ari jari mu mbone zanje ariko je ndu umuyobozi ndu mutoza nabwira risene nkajya nguhemba uri ku ruhande simvuze ngo yirukanwe ariko pembeni hariye uyu mutoza burya niwe uvuga ngo ikipe maranya y'imisi ngahe ariko birahagije ngo ikipe usome imikinire yayo usome kanaka birimo biragenda bite umukinnyi afunze baro arahita yica Arisene oya rwose abo bakinnyi babiri Iraguha Haji naramushimye muri match ya Rayon Sport. Rayon Sport tuvugana kakanya. Uyu mutoza naba ari tayari uretse ko zirarampasoma zatumye nibaza kiri akabazo. Nubwo hakirikare. Ari kurebye Rayon Sport niturebe ngo yatsinzwe na police kuri penalty, Rayon Sport yatanga ikizere. Su kubeshya. Rayon Sport igaragara urabona ko hari utuntu uyu mutoza naba ari tayari. Hari byo gweraho. Afite ruvumbu meze neza, Iraguha Haji nabonye yajemo ariko si bibaza arabikemura te by'abataka bahehe nta nimero 9 ko bari abagabo nabona bonye barambeshye ziranzovu ziranzovu rwose ziranzovu we bigaragara yaba kamara yaba gomisi ariko niba ufite nzinga ruvumbu sawa uyu munsi hari umwana bita Kanamugire Roje Bareyo Kanamugire Roje iriya ni impano murere ifite uyu mwana Roje ni tala idashidikanywaho ni talent nababa ewana Roje nahozaho agahabwa umwanya biraba risawo kwanze iyi timu na ewana nabitangaje nabisubiramo nabibwiye abantu bose iyi timu abakinnyi ifite Rayon Sport navuga bagaragara reka mbarebane wavuga uta abantu bari mu kibugo bona bazi cyo bashaka kuburyo nabandi bakeneye ewa gucancamuka hari umuzamu bita Kadim Diaye Edward Mendy mwizamu hariye pe Kadim Diaye nakosa confidence akinisha kirenge moso yiwe neza arayikontrola bien sana bien cyane rwose ukajya ku Kadim Diaye Uda ni umuzamu Rayon Sport ahubwo na nasabe karamasezerano urakeneye ko imyaka ibiri hakirikare ejo hatagira indi timu yitokeza kuko uriya ni umuzamu sinzano yavuye umuzamu uramubona ndakubwiza ukuri amashote ejo Rayon yari yabundi muzamu Rayon ishobora no kuba yari burye na bitatu Kadim Diaye atarimo uriya ni umuzamu undi mukinnyi ni Bugingo Hakim ariko nawe akagira udukosa kosora two gutakaza rukuntu Rayon Sport ibura concentration. Niba ari ukibazo cy'abatoza kipe umuntu isa naho idatoje ariko hari ukuntu umukinnyi afata umupira ukabona uhaye adversaire gutyo gusa. Barimo n'aba ba Bugingo Hakim ariko we ndamwemera ni umukinnyi uri offensive ukina wataka ariko abandi rwatubyaye mitima Serumogo. Keneye cyuhagiro kabisa. Serumogo hari umupira yafashe imbere zamu umupira arahagaraje gutera centre. Yageze muri box tavugane biti undi mukinnyi ubwo narimvuze Kadim Diaye Bugingo Hakim nubwo nawe haratwongera umwana bitakana mugire Roje Sergio Busquets ya mwana kumbe idani tara yari hishwe aruna majariwa bare yubu murakumbura majariwa mukumbe ya majariwa sha Sinzi ibitekerezo byanyu ariko ndakubwiza ukuri uyu mwana bita Kanamugire Roje ashobora guhindura ibintu Eritse nzinga ruvumbu ariko barimo ubwo mu butumwa barimo bamuhire Kevin abarimo barwatubyaye ba mitima Isaac ba Serumogo abona abo kwicara bakazamura urwego bakajya kuri ritime y'abandi ariko nanone kurundi ruhande harabo ntavuga ngo aba bakeneye kuzamura urwego rwabo rurazwe
kumbwira ngo arisene hari icyo utamuzimo ahubwo hahabwa umwanya Yosef iyo yakinnye ubona ko apfa gukora akantu kore osporo muri iyi minsi izabura mu winga izabura umwataka byo ni ibintu bibiri ingufu zigomba kujya kuri peace cup ku gikombe cy'amahoro ari kuko byagenda kose hari ewana biragaragara ko icyo kibazo kirahari cyumu winga cha ku ruhande ndetse n'umukinnyi w'umwataka striker nimero 9 aho ngaho ni ikibazo kabisa kweri kweri kigaragara ko sinzi uko kizakemurwa cyane rwose simbabeshye uwitwa Risene uwitwa Charles Bare ndamutse sindi umutoza ariko urwego rwabararugaragaje naho ubundi murera nabonye sugukabiriza ngo ndacyushya Rayon Sports nabonye uretse ibyo bibazo bibiri ubwo nyine umutoza nawe n'ukwerekana ko ari umwarimu ari umwigisha gukemura ibyo bibazo ubundi tukareba itimu kizabimeze aho ngaho niho navuga harimo akantu championa bikagaragara ko amahirwa ari make igikombe cy'amahoro kipe akaba ari cyo yafokasenga ko nyamukandagira mu kibuga nayo iri hariya nabonye iteye ubwoba nayo iragishaka so muri make nibyo ngibyo nsoreze kuwa bita Kenisi ndagusabye uko byiriweho uko byiriwe bimeze umbabarire wigendere niba koko ibintu ubona ko ari umwanda ubivuze inshuro ya kabiri tumureka agende tumureke Kenisi agende yabivuze ati ngiye kubera igitamba abandi nibyo abigitamba ndabyemera Kenisi ni umugabo salute nemera pe waje ukabona ko ari mu mupira w'amaguru kamubona ko ntabwo ari bya bintu byo kuba uri ahantu udahari uya yaraje umurindi we turawumva ikipe igira abafana ntiwatinyuka ku abantu b'urubambye ngo ubu ni benshi bijyanye n'amafaranga yashoyemo ari irya kimara kwibwa birababaje ariko nawe nagaruka ndabyita kwiriza nagende nkuko yabisabye nkuko abyifuza abona bitari mu murongo we business ye agenda ariko nkagaruka ku kintu kimwe nyaboneka abayobozi ndakotinga umunyamakuru umwe numvise kare yavuze akantu ndagakunda numva kankoze ku mutima aba bayobozi b'amakipe bacu bakunda ibintu bya mikoro mwazireke abanyamakuru muze gucunga neza abo bayobozi bose ukuntu bagenda bavaho bafata ibyemezo mubifatira kuri stade reka tubyemere ku mupira wacu uri makavu ariko se umuntu equipe n'institution ntabwo ibyemezo bifatira kuri mikoro hariya tanto urumva Trump ngo umutoza ngo mwirukane ku kibuga hita agenda ejo kumva Juvenal yavuze ibi general avuze ibi mwakwirinza ya mamikuru nubwo abanyamakuru natwe tuba dushaka imiti no gutwika no gushyushya ariko kweri impamvu mvuga ibi nuko Kenisi bishoboka ko ibizi drama zose juri ukajya kubona gasogira cyarimo kuki watangaje ibyo bintu genda wicare mugane nizo nzego za Ferwafa no kuvuga ati hari bitarakozwe then uje muri office yawe n'ikipe muvuge murekure statement muvuge muti cyangwa mutegure press conference twasanze bitari atari byo ariko uramanutse hey sasese ikipe ejo nibibi ndivuza ko biba kugyango turebe sinkigikiye ko bamwiba na amafaranga ye my friend bakina nayo amugora yakabaye wenda yashakamo ibindi byishimo ariko bamureka agende kuko ibi byongeye kuba inshuro ya kabiri navuga ni ibi nanone Ferwafa namwe na n'ukubasuzugura bibaye Kenisi bakamwinginga bamureka agende ajya kuza nawe yagishije inama ngo Ferwafa nsenze mu mupira yafashe icyemezo no kugenda nyine bamureka agende nge nibyo nabwiye abantu nta gikuba cyaba gicitse kugira ngo anasavinga amafaranga ye atakomeza kuyashyira ahantu atishimiye atera ko yaragiye umupira urakomeza si nashakaga ko Kenisi aba umuntu wicara mu mupira w'amaguru agafasha ko ibintu bikemuka arimo revolution ziba ko abantu bahari umuntu nk'uyu Kenisi umona usigaye understanding umupira ariko kuvanga ngo ndagiye nibye ariko bamureke agende nicyo nifuza bamureke agende rwose kwinginga oya ibintu bya buri gihe babembereza garuka oya
rig kubera ko KNC nawe nubwo tujye tureba impande zombi yego ariko iri amache Kigali se yaribwe sinzi wenda sinje mura reka ngarukira oje navuze ko nemera ibikorwa yakoze mu mpira w'amaguru nemera ishora mari rye yakoze muri football nyarwanda ariko niba bishaka kugenda nyine niyigendera abari tayari umupira na mapambano yego sinkigiki kipe yibindi sinkigiki umusifuzi ukora ibi ariko ibyo bizakemuka kuko harimo abantu nyine abubona afite amafaranga bakenesi nibo bakabe babikemura mwicarane nabahaji bari muri league nabandi muvuge muti no uyu musifuzi niba koze amahano tukimukeneye no muri league niba arya ruswa mubizi munamushyigirize n'amategeko bigaragara niba ubizi ko kufite ibimenyetso ko wibwa bigaragara umuntu ukomeye muri iki gihugu ushaka kugaragaza ABCD umusifuzi akora gutya ibyo ariko ukabikora uri mu mupira ariko niba uvuze ngo ndagiye ibyo jambo gusesa giye bibabya byanambabaje cyane ndayishishe yisese atrako yaragiye mu mupira ubaho na yawe cyajyane rwose mu mahoro ni byiza ariko jewe nakishimye kenesi uri mu mupira ibyo byose byerekana bitagenda naho ubundi kugenda nta gitangaza so menya mvuze menshi uyu munsi rwose ariko byari bikwiye cyane ko tuganira ubwo nibyo rero ni simigaruka live mbabwira ni ewana muze mwamamaza hano ku Isho TV nimero ngiyi iri tayari ushobora guhamagara cyangwa ufite na nimero yanjye mbwira bimeze bite hanyuma dukorane neza cyane ni Isho TV yanitwa Faustinho simigarukaho ciao.